Yes, reka nongere mbahe ikaze kandi mbasuhuze aho muherereye hose. Iyi ni Cedric Liquid Power TV, ni channel ibacukumburira ikabazanira utuntu n'utundi ndetse ikabazanira utuntu dutandukanye. Sasa uyu munsi ndashaka kukwereka umukino hano w'imbwa n'urukwavu. Rero icyo usabwa ni ugukora sabu hanyuma ukicara ubundi ukihera amaso. Ngira ngo nk'uko muri kubibona ahangaha muri sikirini harimo imbwa ndetse n'urukwavu. Hanyuma imbwa irirukanka ishaka gufata urukwavu nabwo rukiruka ruvuga ati wowe reka ntacyo twavugana. Nuko urukwavu ngira ngo murarubona ukuntu ruba rurimo ruraguruka, izindi nazo ziri inyuma. Izo ni inka ngira ngo murabona nazo zibonye bikomeye, reka zikuramo ibirenge ziraguruka. Ariko ahangaha ndashaka kukwereka umukino w'imbwa n'iki n'urukwavu. Dore ngurwo ni urukwavu rumwe mu mbwa ebyiri, ariko ukuntu ruba ruri kugenda. Hano sisitemu y'uru rukwavu rukoresha kugira ngo izi mbwa zitarufata, ubundi uru rukwavu mu mategeko yarwo iyo ruri kwirukanka rukunda kwiruka rukatakata kugira ngo runanize ikiri kwirukasa. Niyo mpamvu mujya kubona mukabona ruratomereye rugahita rukata kuno diregiti rugahita rusubira inyuma. Cya kindi kirimo kirarwirukasa cyo kijya gufunga amaferi. Urukwavu rwagenje gute? Rwageze kure kubera ko ruba rwahise rukata rworwo, noneho ikiri kurwirukasa kigahindukira, noneho urukwavu rwageze kure. Ngira ngo murakomeza mwitegereze hano muri iki kigunda ibintu runo rukwavu ruri gukorera zino mbwa. Kandi mwibuke ni urukwavu rumwe hagati mu mbwa ebyiri, ariko kugira ngo zino mbwa zizafate runo rukwavu ni kama mbayambaye. Ubundi urukwavu n'imbwa ni ibintu bizirana bya hatari, ni udusimba ewana. Ubundi urukwavu iyo imbwa zirubonye ni paka, ariko urukwavu ukuntu ruba rurimo rurasimbuka. Urukwavu rurasimbuka my friend, urukwavu rurasimbuka. Wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe, ahubwo ukazajya ukora no kukazogera, hanyuma ukajya wibonera utuntu n'utundi dutambuka hano kuri iyi channel yitwa Cedric Liquid Power TV. Mbibutse yuko njyewe ubagezaho tuno tuntu ni njye witwa Metere Cedric. Hanyuma rero mba nabagereye ahantu kure nkirukana imisozi rwose, nkavuga ati ndagukamera ikirere kabisa, nkagifata nanjye kamera nkazitera, nkavuga ati tuno dusimba ngomba kutuzana hano hantu, hanyuma kugira ngo tunezeze amaso y'abantu cyangwa se abantu bagenze gute, abantu batwishimira. Niyo mpamvu rero akenshi kubabwira mujye mukora subscribe kugira ngo ikiganiro cyangwa se akandi kantu kose duteretseho kajye kabageraho mu gihe cya mbere kuruta uko abandi nyine babatanga kuba mwakabona. Ngira ngo noneho urukwavu rwaje kugeraho rugenza gute, rwararushye zambwa, noneho tayari ati muramfashe nyine nta kundi nabizaniye. Yego, ariko buriya bajya bavuga ati buriya ikintu iyo kigize intege nkeya hari aho gisa nkaho gicitse intege kigatenebuka, ariko iyo cyongeye kikavumbuka reka cyongera kwerekera mu bworo bw'ikirenge. Nuko murakomeza mwirebere hano umukino w'imbwa n'urukwavu, nuko nguko biba bihagaze ewana. Birirukanka kabisa imisozi reka birasimbuka, ariko urukwavu ruragira kuno rukijugunya ivumbi rikajya hejuru. Izindi mbwa nazo zikikwedura zikikurura zimeze ngo zigiye kurufata, ariko ugasanga n'ubundi urukwavu rwagiye. We rero urasabwa gukora subscribe kugira ngo ujye ubana natwe muri utu tuntu, kandi tuno tuntu ni twiza. Ngira ngo muba muri kubona ko tuba dukeye, ariko utarakoze subscribe n'ubundi ntabwo wajya ubona tuno tuntu. Rero we gerageza
hanyuma ukore subscribe ndetse wibuke gukanda kukazogera, hanyuma ikindi mwandike muri komenti mumbwira ati noneho mujye mbategurira ibihe biganiro, mujye munyandikira muri komenti mumbwira ati butaha uzatuzanira aka, njyewe ndahari kandi ndahari ku bwanyu ndetse no kubazanira ibijyanye n'ibyifuzo byanyu. Kora subscribe hanyuma umbwire icyo wumva ushaka twazagukoreraho amakuru cyangwa se twazakuzanira hano, ubundi ibindi byose mujye mubikurikira aho muzaba muba mwibereye hose. Ndabakunda kandi ndabemera, gahunda ni ugukora subscribe.